ari mu mbaga ebyiri agenda ahinyagurika kumwe mu kuguru yari asanganywe ari kuzima kuriho sima ndetse na bande. Dusengimana umuturage utuye mu murenge wa Gitega kurubarira yo kwarika ngo nyuma yuko atezwe n'abanyerondo bakamuhondagura ndetse bakanamusigari intere kubw'amahirwe ngo ntatakariza ubuzima ngarika kaza gusahurwa n'aba banyerondo bamurimaguye. Ibyo ahera hatabaza ngo dore ko kuri ubu n'amafaranga yari ari kuri telefone yamaze gutwarwa n'aba banyerondo none akaba arimo kuborera mu rugo nyuma yuko abuze ubufasha bwo kwivuza. Mu ijoro ryo kuri 20 bishyira kuri 21 nari mvuye ku kazi abaye ukazi hakiri karengera mu rugo ngeze mu rugo saa 12 umuntu ahita ampamagara ngo ninze mutwara Kanombe ndi umushoferi namutwara w'imodoka namutwaye Kanombe uwo muntu mvuyeyo ego umumotari angeza Nyabugogo angejeje Nyabugogo arambwira ngo ntago yazamuka hano ku Muhima ho ntuye kuri ADPR ubwo nazamutse gake gake n'amaguru ngera ariya dobande aguri naji nasohotsemo ni naji ntashye bona moto hakurya ngiye kuyitega nibwo abanyerondo babiri baje baranyitambika barambwira ngo hari umuntu bari gushaka ngo nindeke ngo bansa ngo nimbaho ibyangombwa nakoze mu mufuka ndabibahereza ndi guhereza uw'imbere kuko nari nambaye costume ndi guhereza uw'imbere uw'inyuma mfata amaboko ubwo batangiye kunkubita ari kunsaka turage barahuruye bamwe baraza undi munyerondo aragenda arabatangira basubira haruguru aravuga ngo bari gufata igisambo nayo mfite 150 nari maze kubikuza kuri mobile money mfite historique yayo naswapishije narayatse barankubise ndangije nshaka kwiruka ngo mbacike negera nirukira hepfo kuko nabonaga hari abantu nirutse umwe afata ikoti hepfo ku nguni hari hishe undi munyerondo ankubita umutego ngo hasi niko uwitwa Niyonsenga Jean Pierre n'uwiyita Rongotani banteruye banjyana muri ruhurura niko kunkubita inkoni ku maguru ngo nimbabwire umubare w'ibanga kuko bari bamaze kunyaka telefoni abanyerondo nibo barewe kukwiba abanyerondo barankubise ku maguru nimbabwire umubare w'ibanga ndawubabwira abaturage bagera aho barahurura bamva hejuru bariruka ariko bamaze kunyangiza nanye imbaraga zambanye nke banshyize muri ruhurura ubwo bantu barantabarije ambulance injyana mu bitaro bya Nyarugenge banyitaho bamaze kunyitaho babona bitagishoboka bampa transferi kuko igufwa ryacitse cheveye nabo banyerondo yego nzaje CHK rero nagiye kwivuzayo amparandevu yo kuzambaga inzego z'umutekano zaje namaze kugera kwa muganga umufandi ukorera hariya kuri libo ya Muhima yaraje ansanga no kwa muganga arafotora arambwira ati humura turimo kubahiga turimo kubashaka yego kugeza kuri ubu bihagaze guturana kugeza kuri ubu ejo bundi barambwiye ngo bababonye njyayo ntibabanyereka barambwira ngo baracyari gukora iperereza akomeza agaragaza icyifuzo cye icyo asaba ndasaba ubufasha leta kuko n'abakozi bayo bankubise b'umurenge wa Gitega nibo bampemukiye bangirira nabi aribo bagashinzwe no kucungira umutekano ndasaba leta rero ko yanyitaho ikamvuza nkakira ndubatse mfite umugore mfite umwana aho mba ndakodesha nta kintu na kimwe kandi ubuzima bw'i Kigali buba bugoranye cyane kuko ntabwo nari niteze ko inzego z'umutekano arizo zafata umuntu zikamuhemukira kugeza bamuciye igufwa ryo kuguru nkanye nsanzwe ndi umushoferi nkoresha amaguru ariko ubu igufwa barariciye no gusubira mu kazi biragoranye ubwo rero nkeneye leta ko yampa ubufasha nkabona uko mbaho nkanivuza nkakira muri abo ngubu bagukubise arabugeze umenye amazina yabo narabamenye uwo bita Niyonsenga Jean Pierre n'uwo bita Rongotani n'umufande wo kuri sitasiyo ya Muhima akihagera abaturage baramubwiye ati ni Niyonsenga Jean Pierre we ati yirutse nyuma arirutse ni nawe ugendanye telefone kuko niwe yari ari kubaza umubare w'ibanga bankubita ku kuguru ndankandagiye mu gatuza bamaze kunshyira muri ruhurura telefone yawe ubwo biri hehe telefone yanjye nyine nibo bayifite ariko bwarakeye barabanza bahamagara umugore wanjye kuri telefone yanjye bayikoresheje kuko nari nababwiye umubare w'ibanga abo banyerondo kuko bankubise nkababwira umubare w'ibanga baramuhamagaye baramubwira ngo nabahe 50,000 kuri mobile money yanjye ngo bamurangire
ngahantu bantaye ngo ntazahaborera agira ubwoba arakupa ajya guhuruza aho hantu dukodesha mu gipangu umukecuru nawe abahamagaye we baramutuka barongeye bahamagara umushuti wanjye utuye igikondo bita mugenzi baravugana baramubwira ngo bakeneye amafaranga ngo bakabarangira ngaho umuntu ari kuko mugenzi bikorwa nabo banyerondo yego mu gitondo kuri ubu telefone yawe none hehe yo ntago nzahira nyine ubwo nibo bayifite n'amafaranga icyo bansigiye ni ibyangombwa kandi uvuga ko inzego z'umutekano zakubye ko zabafunze barafunze ariko ntago barambwira niba barabibafatanye cyangwa batarabibafatanye bakibifite kuko babafashe nyuma y'uko icyaha kiba hashize nk'iminsi ibiri babafashe urwego rw'ubugenzacyaha noneho kuri ubu ngubu ruhagaze gute muri dosiye yawe amwe mu makuru ufite urwego rw'ubugenzacyaha turavugana cyane buri munsi njyayo naragiye mbabwira uko bimeze baranyumva bantuma abatangabuhamya uyu munsi nari nababonye bari bujyeyo nabo barambwira ngo barabafashe ngo bari kubikurikirana ngo ubundi bazamenyesha ngo uko bimeze kuba babikurikirana ni kimwe ariko noneho kuri ubu ngubu biragaragara yuko uri kuborerana yaba mu kanwa ndetse n'amaguru ubu ntakagombye gukorwa iki mu maguru mashya kugira ngo ushobore kuba nawe ubwawe wavuzwa noneho wakurikireho cyo gukurikirana bariya banyerondo ndasaba leta ko ariyo yamfasha ikamvuza ubundi bakabakurikirana nanjye ndi muzima ndimo gukira ntarimo kubora ubuyobozi bw'umurenge ubibwiye iki kibazo ukubwira iki ubuyobozi bw'umurenge nabahamagaye kuri telefone inshuro ebyiri ntibanyitaba ahubwo ejo bundi hari ahantu nagiye guhinduza ibipfuko hano hepfo ku Muhima kuri Centre de Sante ya Kabahizi nkimara kuhava hajyayo witwa Serilo Kamanda ngo na Gitifu w'akagari bajya kubereka video ngo barababwira ngo uyu muntu ngo wivuje hano ngo ni gisambo ngo cyari kiri kwiruka ngo kiragwa ngo kivunika akaguru barangije nabo babere kuko bamfotoye ku kaguru hasi baravuga ati dore izi ni inkoni ngo bahita bacaho baragenda nta kindi bababwiye usibye kuba uyu muturage avuga ko abanyerondo batigeze bagira impuhwe ubwo bari barimo kumusahura ngo kuko bamuteruye bakamukubita muri ruhurura bagakeka ko yabatakarije ubuzima ari nayo mpamvu asaba ko bakagombye gukurikiranwa n'amategeko ikibazo cy'abanyerondo usanga ahanini bahutaza abaturage kandi ari nabo bagira uruhare mu kubishyura ntabwo byumvikanye muri uyu murenge wa Gitega gusa aricyo bamwe mu baturage basaba ko imyitwarire ya bamwe mu banyerondo yakagombye kwigwaho bakaba bahabwa amahugurwa ngo kuko gukubitwa ndetse no kwamburwa bikomeje guvugwa bya hato na hato bikorwa n'aba banyerondo bizasiga isura mbi igihugu mu buryo budakwiye ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali ngo karisha ngo inka zabo ngo iyo zire ngo ntago zibirya bakambwira iryanyuma ubwo narenza hiki simbizi niba mumva ari muri leta yabo nziza kuko ifite ba muyobozi ba mudugudu ntazi ukuntu bameze ni mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga mu murenge wa Muhanga mu kagari ka Kanyinya aho bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka batuye muri aka gace bakomeje gutabaza biturutse ku itotezwa bakomeje kugenda bakorerwa ndetse n'ibindi bikorwa bigayitse bakomeje gukorerwa n'abaturanyi babo abayobozi bacu birirwa bahindagurika abayobozi b'umurenge abayobozi b'utugari ariko njye hari abantu bamwe n'abari mwice cyo cyanjye bakizi hano mu mudugudu wa Nyabugwi itangira kunyara mu mazi yanjye bakanyinka amabyi bakarundaho ngaho nyine n'umugongo ukarinda kunyica abagiye bakora ibyo ngibyo ntabwo bigeze bakurikiranwa n'inzego ze nese ngiye namenya abari bo nyine ko umubwira yuko nyine urumva niba wasize amazi nyuma ugasanga bayanyayemo ugasanga baneye ibujuje kandi ko narigizeho ngereka noneho ndabeshya baravuze bati ayo mabyinura mukuyaheshe uzapfa ngo arumugaye mushati nawe baneye amabyirangije ngarahe amabyinga barapfuye ubwo rero barambwiye bati nukajye uhe ayo mabya ubwo gira ibintu yarenzaho wigendera abantu benshi babizi n'umutwayo bitata nazi nawe arabizi yuko banyaga akavuga ati ngo nabashaka kubitaya nyine kuko nawe wenda yesa wenda ko ari kuyihinga yiguze n'abandi bantu bagiye bayihererekanya nyine ariko ngewe icyo mvuga cyo nuko kuntego amabyi ntago ari ubuzima bari kuntegera cyangwa gusuka kunyara mu mazi naiza nkanwa amazi nkumva amazi arimo inkari katavumye inkari n'ubu ngubu nushaka uze njye kukwerekana aho bagiye bati njisha nkatengura igitaka harahari n'ubu ngubu ntago biranasibangana ibyo ritotezwa rikomeje kugenda rikorerwa ababasigajwe inyuma n'amateka bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagasaba ko bakagombye kubagira igikorwa n'ubuyobozi kugira ngo iki kibazo gishobore kuba cyakemuka mu maguru mashya muri make aba bantu nyine ni abantu bashigajwe inyuma n'amateka
ariko muri makeya hari igihe nubwo yagira ikibazo runaka muri karitsiye abantu bakamutererana ugasanga yavuga ikibazo cye ati ngo warahise ati ntituye dukorana n'abatwati bamutwaye tuba iruhande ibyo biko bivugwa n'abandi n'abaturage nyine bataba batamwishimiye nyine muri make inaha ubuyobozi bwaho ntabwo butkunze kwita ku bintu cyane ubuyobozi bwaho uravuga ikintu wakivuga ntibakiteho wakivuga ufite ku icyo kibazo ugasanga ni ikibazo nyine ibyo ngibyo ibyo twabyita amacakubiri kubera yuko nyine ntago nyine bakagombye kuvuga ko nyine ari abatwa ibyo ntago byakagombye nyine kuvugwa kuko nabo ni abantu nkatwe ntago twakagombye kubaha ahantu umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muhanga ari we Nizeyaremye Jeremy kuri iki kibazo cy'itotezwa rikorerwa aba basigajwe inyuma n'amateka muri uyu murenge avuga ko iki kibazo atarakize murakoze ni amakuru muduhaye ku icyo kibazo mu by'ukuri nta muntu ntabwo bigeze bakitugezaho ngo tumenye ko hari aho ubuyobozi butabumvishe tuze kubafasha ariko ubwo tubimenye twaza kureba ko ari byo kandi tukabafasha ni mugira ihohoterwa rikorerwa aba basigajwe inyuma n'amateka ndetse n'ibi bikorwa bigayetse bigaragara ko inzego z'ibanze zizi iby'iki kibazo ukaba wakibaza igituma iki kibazo kidakemuka mu maguru mashya bikakuyobera Remy Ngabonziza BTN TV mu Majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga ho mu murenge wa Muhanga.